Murakaza neza kuri The Only TV. Uyu munsi ngiye kubasobanurira ku byo bita kudemara imishwi. Ubundi ikintu cya mbere ugomba kwitaho cya mbere ni ugutunganya ikiraro cyawe neza, ahantu nyine wateganyije kurerera iyo mishwi, warangiza kuhateganya neza ugashyiramo icyo bita ibarizo aribyo ibyo bishariro, ukizera neza ko ufite ibiryo byo kurya bihagije, ikindi ukaba ufite amakara cyangwa se waba warahisemo gukoresha amatara y'ubushyuhe nayo ubwo nta kibazo ukaba uyafite aho ngaho. Ubundi ukuntu ibintu bimeze, ubundi ikintu cyose bisaba kugira ngo ube ugifiteho amakuru cyangwa se nk'ubumenyi nyine kuri cyo, kuko n'imishwi nayo nta bigoranye birimo nyine. Icya mbere cyo cy'ingenzi ni ukuba ubifiteho amakuru nyine uburyo bikorwa. Ubundi ikintu akenshi na kenshi nabonye nyine bisaba kwitondera ku mishwi ni isuku. Isuku nicyo kintu ugomba kwitaho cyane, kuko wenda hari igihe nyine nko mu mazi haba harimo amazi yanduye, biba bisaba kugira ngo uyakuremo ushyiremo amazi meza, cyangwa se nka gutyo imyanda yagiyemo ukayivanamo, ibintu nk'ibyo. Noneho ikindi ni bijyanye n'imirire. Imirire uba ugomba kuzihereza ibiryo bifite intungamubiri kugira ngo nizo zikomeze kugira ubuzima bwiza no gukura vuba vuba zihuse nyine, ku buryo nawe urabura ukabona ko ari umushwi. Urabona ko izo mishwi ari imishwi zariye neza zimeze neza nyine. Noneho mu gihe nka kuriya uzanye imishwi z'umunsi umwe, nka hariya mu nguni hari ukuntu zigenda zikibumbiramo ku buryo nyine zibyigana ugasanga harimo izapfuye. Ziriya nguni ugomba kugira ute? Ugomba kubanza ugafunga ziriya nguni ugasigazamo ahantu hameze nk'ikizeru kugira ngo zitabyiganiramo. Noneho nka kuriya hari n'igihe ugeramo ugasanga imishwi nyine yibumbiye ku mbabura, biriya usanga yibumbiye ku mbabura biba bitewe n'uko nyine ubushyuhe bwabayemo bukeya. Iyo ubushyuhe bubaye bukeya kubera ko nyine n'uba utari kugira ubushyuhe buraza bukegera imbabura kugira ngo burusheho kubona ubushyuhe buhagije. Ubwo nta kindi ukora ni ukongeramo amakara, kandi cyangwa se ugasanga bwitaruye imbabura nta ku mbabura nta, ubwo nyine biba bigaragara ko ubushyuhe bwiyongeyemo. Waba ukoresha amatara wageramo ugasanga bwibumbiye hamwe, ubwo ubushyuhe buba bwabaye bukeya. Ngerageje kubabwira mu ncamake, ubutaha nzakora video ibivuga neza irambuye. Murakoze.